Uwiteka azanye ku bantu yafashaga hari ubundi butabazi Yesu ababereye maso Yesu arabarebereye ni muhumure Madame Théogène Rétifontaine yankubwira ngo humura Yesu arakuzi ntabwo azagusiga nta nubwo azaguhana nta nubwo azaguterana Rétifontaine arakuzi kandi yamaze Rétifontaine kuguterera ikiraro yamaze kuguterera ikiraro humura Yesu agufasha ukubako n'abana bawe Rétifontaine rezizi waya yamaze kugutegurira humura ntacyo uzaha mugeni yaratashye kandi n'ukuri yatashye afite imirimo imuherekeza ngira ngo mwagiye mubona ama video menshi agiye atandukanye y'imirimo yagiye akora igiye itandukanye ahubwo twebwe dusigaye twibaze ngo dufite imirimo ki izaduherekeza mbabwire ngo twongere ibihe byo gusenga Tétifontaine abageni n'ubundi bakomeje gutaha abageni ni benshi nejo nejo ubundi mwakumva nabandi n'ubundi nabandi barahari barahaha nabandi batatu bagiye kuzataha Tétifontaine rezizi waya abageni Yesu arimo arasarura mureke Yesu asarure asarure ibisarurwa byiwe mureke Yesu akore ahubwo bageni mwe nimwitegure kuko umukwe n'ubundi araje umukwe araje kandi aje guhemba no guhana nayo nkubwira ngo mugaba witegure mukobwa witegure mubyeyi witegure nubwo abantu amagambo yabaye menshi ngo impfu zazenga ngo abapasiteri cyangwa ngo barokore mumabwire ngo umuntu wese ahari hose yiyeze yitu tunganye kuko nubundi abageni baracyakomeza gutaha kandi nuko nta kizabihagarika ni mureke abageni batahe ahubwo turi gutaha gute dushaka uburyo tugomba gutaha neza dutahanye imirimo haleluya amen dufite ibyiringiro ko umuntu wese wakora imana byukuri n'ukuri agomba gutaha igiye ni iki ngiki kandi nubwo yadukuyemo inzugi zose zari zarafunzwe ku buzima bwacu zizatwikingurira kubera ko Yesu azaba yahageze Alala titifo Yesu yahageze urwaye amaguru amaguru arakira Yesu yahageze urwaye umugongo mugongo urabahoka Tétifontaine Yesu yahageze urwaye kanseri irakira Yesu yahageze urwaye diabete Tétifo yabwiye Lazaro ngo yewe Lazaro ngo sohoka mu yandi magambo reka musohoke kuri buri kibazo cyose usohoke ku ndwara wari umazeho igihe kirekire haleluya Yesu yahageze rero ibintu biremera nkubwire ngo humura haracyariho ibyiringiro nubwo igiti irembo ryera TV irembo ryera TV reka tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye tubabwira ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo ndetse n'ubuzima ariko kandi tunabwira abantu bashobora kuba babaye muri aka kanya hariho inkuru nyinshi zibabaje hariho amakuru yose abantu bari kugenda bumva atandukanye abantu twese turasa n'abari mu gahinda by'umwihariko twihanganishije umuryango mugari w'itorero rya ADPR mu Rwanda ndetse n'izindi shuti zacu kuko ndabizi ko turi mu bihe bitatworoheye twabuze umupasiteri mugenzi wacu umukozi w'Imana by'umwihariko nge ni inshuti yanjye ni n'umwana w'iwacu ariko nyine yatashye kuko nta yandi mahitamo twabona nta nicyo twabikoraho ariko kandi turagomeza kwihanganisha nyine abantu bose badukurikiye tuba hari kaze ku irembo rigera TV ariko kandi tunakira n'ijambo ry'ihumure kugira ngo duhumurizwe imitima Imana iduhaye wowe ushobora kuba waburwaye ushobora kuba kandi uri mu modoka kugenda muri iyo migi yaho ngaho muri Amerika nko muri Maine muri za Kentucky n'ahandi rero umukomeze kugubwa neza uraza kumera neza turi kumwe n'umukozi w'Imana n'umuhanuzi Imana ikoresha ibintu bikomeye n'umuhanuzi Imana ihagurukije muri iki gihe n'umuhanuzi Imana yahishuriye ibintu byinshi bikomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku bantu ku giti cyabo ari nawe kandi tugaruye muri uyu mwanya ngo twumve ijambo ry'ihumure yatubwira ariko mbere yuko ntindaho ngaho reka mbanze muhe ikaze abanze yibwira abantu bari badukurikiye urakaze neza mukozi w'Imana mushumba bishop Imana ibaho umugisha murakoze cyane ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo nkomeza kwihanganisha umuryango wa Pastor Théogène ariko tunashima Imana tuvuga ko Imana yacyuye umugeni kandi Imana yacyuye umugeni n'ukuri
ahubwo twe dusigaye duhanire gutunganya ibidatunganye kuko umugeni yaratashye kandi n'ukuri yatashye afite imirimo imuherekeza ngira ngo mwagiye mubona amavideo menshi agiye atandukanye y'imirimo yagiye akora igiye itandukanye ahubwo twebwe dusigaye twibaze ngo dufite imirimo ki izaduherekeza ni myiza cyangwa se ni mibi amazina yange rero nitwa Nyiramwiza Josiane ndo umubyeyi turamenyeranye ku Irembo rya TV turi inshuti turaziranye cyane ndabakunda kandi nuko inamwe nzi ko munkunda rwose ndabizi ko munkunda n'umuntu wanyanga yabafite cyashitane byaba ari shitane kuko nyino Imana iba mu gisera nkorera umurimo w'Imana mu Bugesera mu itorero ishyanga ryera hari Nyamata niho dukorera umurimo w'Imana ahantu benshi bagiye bambaza ngo se kutatuyoboye neza hano dukorera ariko naho ngaho mu Bugesera hari ya nyine duterana ku wa kane no ku cyumweru ukaza ukumva icy'Imana igushakaho ni Kanombe mu Busanza naho kuwa gatanu no ku cyumweru ngo hose naho turahakorera ni karibu imiryango irakinguye twakiriye ikaze tugarutse gato kuri Theogene waruvuze ngo imirimo ye warayibonye ubu twavuga ko Imana yamuteguraga mu mirimo yamukoreshaga kuko yakoze imirimo ikomeye cyane muri iki gihugu afite ubuhamya bwiza cyane Giza mu byukuri yafashije abantu benshi mu buryo bugaragara mbese Imana yari imutegura buriya ni ukuri kose buriya iyo wakoze imirimo myiza ijuru n'ubundi burifite kuko imirimo nizaduherekeza imirimo dukora hano mu isi yari myiza iraduherekeza kandi ni ukuri pe ushobora kuba waca mu rupfu ugaca mu rupfu ukababazwa ugaca mu rupfu rugoranye ariko amaherezo ugasoza neza ukicarana n'Imana data ishobora byose ya nk'umushumba n'icyo ushobora kuzajya wibukira kuri Theogene wajye unamwibukiraho ni byinshi ni ugusaba Imana imbaraga kuko ni byinshi cyane byinshi yagiye akora yagiye yubakira abantu amazu yagiye afasha impfubyi zo mu muhanda yagiye yambika abantu yagiye agaburira abantu yagiye akura abantu mu byaha Imana yaramukoreshaga abantu bakava mu byaha kubwo ubutumwa bwiza yababwirizaga ni ukuri pe Imana natwe twe dusigaye idushoboze twambika imbaraga tubashe gukora icyo mbese tubashe gukora ibyari bisigaye wenda atashoje natwe tuzabikore Imana izadushoze twambika imbaraga kuko abantu benshi yarabafashije cyane urabona rya jambo yakunda kugira abantu ngo kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma ntamwara mu maso hanjye agakomera kamera nk'urutare abantu benshi bagiye bakomera kuko amagambo menshi yagiye atandukanye yagiye ageza ku bantu kandi nsika imitima y'abantu myinshi yagiye ibohoka ariko ni ukuri dushimiye Imana ko yamucyuye akaba ari kumwe nayo igihe kigeze wari umukozi urataha ibimenyetso by'uko ari kumwe n'Imana oya arahari ari kumwe nayo ari kumwe nayo ari kumwe nayo kuko iriya mirimo yagiye akora niyo yamuherekeje imirimo rero umuntu aba yakoze gusa tunaboneraho niba umuntu yatashye abantu bareke gukomeza bahanuzi yano hino buri wese avuga ibyo yishakiye avuga umugeni niba yatashye nta zindi nkuru zigomba kuzaho ahubwo turashimira Imana ngo Mana wakoze ko wacyuye umugeni wawe n'abandi ubwo basigaye dukomeze tubwire Imana ngo nitwambike imbaraga tubashe gukora imirimo myiza dushaka imirimo izaduherekeza kwinjira mu ijambo ry'ihumure dufitiye ndagira ngo n'ubundi udushyire imbere y'Imana Imana iguhe umugisha dukomeza kugira ngo ukomeze kare cyane Mana mu izina rya Yesu Imana ishobora byose Imana y'ubutwere n'ubushobozi Imana nyamana Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera aka kanya retiti fotaya tuguhaye ikaze na karibu nyiringabimana nyemera mwuka wera amanuki abane natwe mwuka wera tumuhaye ikaze na karibu duhamagaye imbaraga zibohora duhamagaye imbaraga zikiza duhamagaye imbaraga zubaka ibitari byubakitse duhamagaye imbaraga zihindura ibyanze guhinduka duhamagaye imbaraga zitanga agakiza duhamagaye imbaraga ayiwe Kristo turakwingi
twinginze duhamagaye mwuka wera mwuka wera azabane natwe muri iki kiganiro nyemera Kristo imitima yose izumva ikumvira Yesu uzabane nabo kandi ubashyigikire ubiteho uhaze kwifuza kwabo barwanira intambara ukureho umubabaro ukureho agahinda kuri buri kimwe cyose turagushimiye tugwaye kaze na karibu icyo ni cyabo Yesu amen. Karibu karibu. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Ndakomeza kwabwa ngo amahoro y'Imana abane namwe. Nazanye ijambo rivuga ngo ahari ubuzima umazemo iminsi wabona ko bwamaze gupfa bwarangiye ariko nzanye ijambo rivuga ngo ibyari byarapfuye ku buzima bwawe Yesu aje kubizura Yesu aje kubihembura muri iyi minsi hari igihe uba mu buzima bukakubabaza ubuzima bw'ushobora kuba mu buzima bw'urugo bukakubabaza bukakunaniza ukananirwa ukagorwa ukumva ko nyine bitazakunda aho nkubwire ngo humura Yesu ahantu yageze yahageze ntago ariko abisiga Yesu yageze mu kibazo asiga kirangije yo nkubwire ngo ikibazo umazemo iminsi intambara umazemo iminsi Yesu yabibonye arahageze haleluya yo nkubwire ngo ushobora kubana n'inshuti inshuti ikakubera inshuti ukagira ngo ni inshuti inshuti ikakwiyoberanyaho inshuti ikakuryarya ariko iyo nshuti igiye kikagera Yesu akagutandukanya nayo kuko yabonaga ko atari inshuti y'umumaro hari igihe ubona inshuti igukuraho ikintu runaka inshuti igukuraho amafaranga inshuti igukuraho icyo kurya inshuti igukuraho umwambaro inshuti igukuraho ikintu ibintu bitandukanye ariko atari inshuti akunze ibyo ngibyo umuha nyo nkubwire ngo wudukurikiranye Yesu nago guha inshuti nyanshuti atari inshuti ikuryarya hari igihe uhura n'igikomere ugahura n'igikomere cy'urugo igikomere cy'umuryango igikomere cy'itorero igikomere cy'aho uvuka igikomere cy'uburyo wavutsemo ariko Yesu ni we ubasha komora ibikomere byose wahura n'igikomere cy'urukundo wahura n'igikomere ayiwe cy'ubukene ariko Yesu ni we ubasha komora ibyo bikomere byose wahura n'igikomere cyo gupfusha ariko Yesu ni we utanga ihumure haleluya haleluya jambo ryarambwiye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano ngo kugira ngo umuntu wese bikwire ibyo yakoze impamvu mvuze iryo jambo nuko ye nukora imirimo myiza Yesu azakugororera ariko nukora nabi uzagawa mu yandi magambo duhanire gukora neza kugira ngo Yesu azatugororere haleluya nzanye ijambo rivuga rero hari irindi jambo rivuga muri Zaburi ya 91 murongo wa 15 ngo twishimishe ngo ibyishimo bingana n'iminsi twababariyemo hari iminsi wababariyemo mama hari uwababaye mu kwa mbere babara mu kwa gatatu babara mu kwa kane babara mu kwa gatanu babara mu kwa gatandatu babara umwaka wose ubabara icyumweru ariko ijambo ratubwiye ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi twababariyemo mama warababaye papa warababaye ayiwe mukobwa warambagijwe ubukwe burapfa urababara ariko ijambo byo ngo twishimishe ibyishimo bingana n'iminsi twababariyemo ayiwe wabonye akazi akazi ni wagatindaho birakubabaza wari uzi kugiye kugukemura ibibazo byawe byose ariko ijambo ratubwiye ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi twababariyemo urwo rugo warubabariyemo mama urukomerekeramo mugabo arakunaniza abana barakunanira ariko ijambo ratubwiye ngo twishimishe ibyishimo bingana n'iminsi twababariyemo haleluya haleluya dushimye Imana ko Imana izaduha kwishima dushimye Imana ko izatunezeza haleluya nazanye ijambo riri mu butumwa bwanditswe na Yohana reka n'ubundi umusinyi mwiza dusomere ibice 11 umurongo ahere ku murongo waho wa 40 Imana imuhe umugisha amen yego reka dusome ijambo ry'Imana haravuga hati Yesu aramubwira ati Yesu aramubwira ati sinakubwiye niwizera urabona ubwiza uri bubona ubwiza bw'Imana haleluya haleluya sifa kwa Mungu haleluya oya niwizera uyu munsi niwizera
cy'Imana yavuganye nawe niwizera ko Imana titifotaya niwizera ko Imana hari ijambo yakuvuzeho haleluya uyu munsi bya bindi byari byaranze bya bindi bitari birimo kwemera uyu munsi biribuze kwemera hahandi wa depoje uyu munsi biribuze kwemera hahandi byari byaranze hahandi utabonaga ko biri gukunda niwizera kwizera kwawe kuguhuje n'igitangaza cyawe haleluya kwizera kwawe gutumye byari byarangiritse byari bitarimo kwemera bigiye gukunda kugo kwizera kwawe haleluya haleluya yo nkubwira ngo password haleluya iri mu haleluya password mu kwizera kwawe niko gutumye Imana ikora igitangaza gikomeye cyane nuko bakuraho igitare oya nuko bakuraho igitare haleluya ndashaka kuvuga kuri iki gitare ngo nuko bakuraho igitare bakuraho amagambo bakuraho ubusambanyi bakuraho kujya mu bapfumu bakuraho ishyari bakuraho kunegurana bakuraho ubusambanyi bakuraho kwambara ubusa bakuraho kubeshya bakuraho kwishyira hejuru bakuraho kwikakaza oya barabanje bakuraho buri kintu cyose cyatuma batizera barabanje bakuraho buri kintu cyose cyatuma batabona ubwiza bw'Imana barabanje bakuraho icyabatandukanya n'ubwiza bw'Imana barabanje barititifo resiziwaya barabanje bitekerezaho barabireba neza barabanza bakuraho igitare yego ngo sinakubwiye titifo tayi barabanje bakuraho igitare Yesu ararama aravuga ati data Yesu ararama aravuga ati data aravuga ati ndagushimiye yuko ndagushimiye ko unyumvishe haleluya haleluya mu yandi magambo iyo uciye bugufi ukubaha Imana niyo usenze isengesho Imana iraryumva haleluya icyo usabye byose Imana ibasha kucyumva kubera uwo wabanje gukuraho igitare iyo usenze ufite kwizera Imana igibasha kumva iri mu gihugu cyo mwijuru ikareba ikitegereza ikareba inama bagukoreye ikareba kagambane bagukoreye kugwa gusenga kwawe ufite kwizera bigatuma inama mu ijuru ziterana haleluya zamara guterana zikiga ku kibazo cyawe icyo kibazo cyawe cyari cyarananiranye ijuru rigahita rigikemura kugwa gukuraho igitare amen yego umurongo wa 42 avuga ngo ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka yego ariko mbivugiye ku bivugiye ku bantu bangose haleluya aho hari abantu bari bakugose bari bazi kuzakorwa n'isoni hari abantu bari bakugose bazi kuzamwara hari abantu bari bakugose bazi ko ikibazo maze iminsi uzagipfiramo hari abantu bari bakugose bazi ko bizakuyobera bazi ko utazashaka bazi ko utazabyara bazi ko utazakora ubukwe bazi ko uriya mwana ataziga ari amashuri ngo yarangize bazi ko neza byakurangiye bari bakugose bateze kureba kuri busebe bateze kureba kuri bumware bateze kureba ko bari buteze cyamunari ayayaya bateze kureba ko bari buteze cyamunari byawe hari abantu bari bazi ko neza ibyawe birangiye hari abari bakugose abari bagukikije amahembe yagukikiza ibitega byagukikiza oya ba uburozi bwagukikiza ariko Yesu ahageze haleluya arararama aravuga ngo ndagushimye haleluya oya Imana yacu nihagera hari ibintu biribuze guhinduka amena ngo bizere ko ari we wantumye haleluya oya nyankubwire ngo kwizera kwawe kugiye kugaragaza ko wasenze Imana ikora kwizera kwawe kugiye kugaragarira muri babanzi bawe kwizera kwawe kugiye kugaragara aho ukora umurimo w'Imana bakurwanya kwizera kwawe kugiye kugaragara kuri mukeba wavuze ngo ntago bizakunda kwizera kwawe bigiye kugaragara kuri peni kwizera kwawe bigiye gutuma abantu benshi babona ko wasenze yego amaze kuvuga ibyo arangurira ijwi n'irenga amaze kuvuga ibyo Lazaro sohoka amaze kuvuga ibyo araranguruye aravuga ngo yewe Lazaro we sohoka yankubwira ngo wowe warumaze iminsi hari ahantu wari ufungiraniwe wowe warumaze iminsi hari ahantu wari wibereye wowe warumaze iminsi hari ahantu wari warajugunywe haleluya haleluya Yesu yahageze amaze kuhagera araguhamagaye yankubwira ngo igitanga
igitangaza cyawe ntabwo kizayoba inzira igitangaza cyawe kirakuzi amazina yawe Yesu arayazi barazaro bari benshi ariko Lazaro nyawe haleluya yahise amenya ijwi rya Yesu Kristo rimuhamagaye arabyuka haleluya nkubwire ngo igitangaza cyawe ntabwo kizayoba inzira nubwo bagutega baguteza amahembe nuko kizakugeza nubwo bakunaniza kizakugeraho nubwo bakuvuga kizakugeraho nubwo bavuga ngo ntabwo ubikwiriye kizakugeraho igitangaza cyawe ntabwo kizayoba inzira haleluya ntabwo igitangaza cyawe kizayoba inzira mama ntabwo igitangaza cyawe kiri bukuyoberwe humura Yesu aje kubikora ngo Lazaro Lazaro ngo sohoka yo nkubwire ngo sohoka mu bukode sohoka aho ngaho baragushyize sohoka muri gereza sohoka aho ngaho mwako kazi karika kubera inzitizi ushaka kandi winjire mu kandi kumugisha sohoka aho ngaho maze iminsi wibereye sohoka mu mubabaro sohoka mu marira sohoka mu bukene sohoka mu bibazo sohoka muri buri kimwe cyose cyatumaga udahura n'ubwiza bw'Imana yego komeza umurongo wa 44 Warupfuye warupfuye arasohoka uwari warapfuye haleluya uwari warapfuye oya ari igihe abantu bakubona mu gitenge kimwe bakakubona mu ishati imwe bakakubona uguri inyanya z'ibimene bakakubona ubuzima bukugoye bakakubona ubuzima bwananiranye ngari ku warupfuye haleluya haleluya nyamubwire ngo ibyari byarapfuye ku buzima bwawe ibyo nibyo bizanye Yesu gukora ibyari byarapfuye ubona ko byanutse ubona ko byarangiye ibyo nibyo Yesu aje kwitaho ngo wari warapfuye nkubwire ngo hari ibyo wabonaga byari byarangiye hari ibyo wabonaga byari bitagishobotse hari ibyo wabonaga ukabona nta nzira ukabona nta garuriro ukabona biranze mugabo yarakunaniye mwana yarakunaniye urugo rwawe rukunaniye ubona byarangiye ubona ugiye kurusohokamo ubona binaniranye nkubwire ngo wirusohokamo kuko Yesu yahageze kandi ahantu Yesu yageze ibyari byarapfuye Yesu abisigara ibizima yego hanyuma haravuga ngo asohoka azingazingiwe mu myenda oya nubwo yarasohotse asohotse avuye mu kibazo hari karande zo kwa se wabo zamukurikiranye hari karande zo kwa nyina hari karande zamugenzeho nubwo yarasohotse mu rupfu nubwo yarasohotse mu kibazo ariko haraho yari yarazingazingiwe waba warazingazingiwe mu bukene waba warazingazingiwe mu madeni waba warazingazingiwe mu bigeragezo bigiye bitandukanye ariko ngo Yesu ngo arababwira haleluya ngo nibamuhambure mu yandi magambo abari baraguteje ikibazo abari barakugizeho baragufasheho ijambo ababonaga neza ko byarangiye abo nibo Yesu agiye gutegeka haleluya abo nibo Yesu agiye gutegeka wawe ndi waguteje amahembe Yesu agiye gutegeka ngo subirane amahembe yawe babandi bari baravuze ngo ntago bizakunda abakuzinze ngo ntago uzabyara abo Yesu agiye kubategeka aho bari baragushize munsi yibuye aho bari baragushize mu icupa aho bari baragushize barakumanitse mu giti aho Yesu agiye kubategeka ababwira ngo nimumuhambure haleluya waba uri umukobwa bari barakuzinze Yesu agiye gutegeka baguhambure nibamara kuguhambura winjire mu gitangaza cyawe Yesu agiye gutegeka aho maze iminsi waruzirikiwe nibamara kuguhambura winjire mu kazi kawe kuko ntago byemeraga washakisha akazi hirya no hino hose uradepoza ahantu hose biranga ariko Yesu agiye gutegeka abari barafunze umugisha wawe aka kanya bawurekure nubamara kuwurekura winjire mu gitangaza cyawe haleluya ngarabwa ngo nibamuhambure mu yandi magambo ibyari byarahambiriye ubuzima bwawe Yesu arategetse ngo nibaguhambure yego amen ndafashijwe cyane cyane bamuhambuye basanga mu myenda yarazingazingiye mu myenda yarazingazingiye mu myenda amaguru n'amaboko n'igitambaro kimupfutse mu maso Yesu arababwira ati nimuhambure mumureke agende haleluya haleluya hari ibyari byaragupfukiranye byatumaga utagaragara uyu munsi ni wakire kugaragara mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi ni wakire gutambuka mu izina rya Yesu uwo mugozi w'uburwayi watumaga udatambuka ni wakire gukira uwo mugozi watumaga utinjira mu rugo rwawe ni wakire kurujya
kwinjiramo uwo mugozi watumaga utabana n'umugabo wawe neza ni wakire kwa n'umugabo wawe neza uyu mugozi watumaga haleluya haleluya akazi ugakora kona nta amafaranga urayakora kwa nta hantu nta guza ahantu aciye no nkubwiye ngo ni wakire kwinjira mu mugisha wawe ufatika aka kanya ni wakire ubuzima bwiza ni wakira amahoro ni wakira imbaraga ni wakire gukomera ni wakire kuva hantu bari baragusize barakujyanye mu bapfumu mafotanye bari baratwaye mu bapfumu ariko Yesu aravuze ngo nibakure kure nibakure kure abarozi bari baragutwaye nibakure kure abari baratwaye ibyawe byose aka kanya nibakure kure abari barakuboshye aka kanya titifotaye resisi waya nibare kuri byawe haleluya haleluya jambo ryarambwiye mu byakozwe n'intumwa 12 murongo waho wa 11 ngo titifotaye resisi waya ngo Petero ngagaruye umutima ngamenya neza byukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ngakankura mu maboko ya Herode mu yandi magambo hari amaboko yari yaragufashe hari amaboko yari yarakuzingazinze hari amaboko yari yagufashe ububasha ariko ahantu Yesu yageze haleluya haleluya aratitifota ahantu Yesu yageze arategeka buri maboko yose agahita yibwiriza ngabitorero bagira umwete wa kumusabira ku Mana baramwingingira mu yandi magambo abakristo tugirana urukundo nitugirana urukundo mwene data ntabwo azambara ubusa nitugirana urukundo mwene data ntabwo azicwa n'inzara nitugirana urukundo tuzasengerana kuri buri kibazo cyose dufashanye haleluya ngo nuko bamukura amaboko yo kwa Herode haleluya aya maboko iyo yarimo nta gushaka akazi ngo kaboneke aya maboko iyo yarimo nta gukora ubukwe ngo byemere aya maboko yo kwa Herode iyo yarimo abantu bose baraguhunga aya maboko iyo yarimo abantu bose baraguta aya maboko iyo yarimo abantu bose bakuvaho aya maboko iyo yarimo inshuti ziragenda aya maboko iyo yarimo amatangazo abameshi abantu bakakuvuga abantu bakagusebya kubera maboko yo kwa Herode ariko dushimiye Imana ku mwami Imana haleluya yohereje marayika wayo zetitifota ayaya yohereje marayika wayo kandi nubwo yadukuyemo inzugi zose zari zarafunzwe ku buzima bwacu zizatwikingurira kubera ko Yesu azaba yahageze alala titifo Yesu yahageze urwaye amaguru amaguru arakira Yesu yahageze urwaye umugongo mugongo urabohoka Titifota Yesu yahageze urwaye kanseri kanseri irakira Yesu yahageze urwaye diabete Titifo yabwiye Lazaro ngo yewe Lazaro ngo sohoka mu yandi magambo reka musohoke kuri buri kibazo cyose usohoke ku ndwara wari umaze igihe kirekire haleluya Yesu yahageze rero ibintu biremera ngo nkubwire ngo humura haracyariho ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa haleluya kizongera gishibuke nubwo banako byarangiye ukabona nta cyerekezo ufite ukabona nta buzima ufite nkubwire ngo haracyariho ibyiringiro bana Theogene yafashaga haracyariho ibyiringiro ni muhumure Yesu azi ko muzabaho ni muhumure ijuru rirabazi ijuru ryabatekerejeho nubwo yabafashaga ariko nkubwire ngo ni muhumure kandi mukomere hari ubutabazi bundi Uwiteka azanye ku buzima bwanyu hari ubutabazi bundi Uwiteka azanye ku bantu yafashaga hari ubundi butabazi Yesu ababereye maso Yesu arabarebereye ni muhumure madamu Theogene retitifota nkubwire ngo humura Yesu arakuzi ntabwo azagusiga nta nubwo azaguhana nta nubwo azagutererana retitifota arakuzi kandi yamaze retitifo kuguterera ikiraro yamaze kuguterera ikiraro humura Yesu agufasha ukubako n'abana bawe retitifota rezizi waya yamaze kugutegurira humura ntacyo uzaba kandi humura rwose ntacyo zaba haleluya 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 dushimiye Imana ko rero nubwo twabonaga turi ahandi hantu hari aho badusize hari aho batujugunye hari aho badutaye ariko Yesu aje kuturengera kandi n'ukuri kose nta muntu wakoreye Imana uzaruhira ubusa bantu b'Imana mu bwengo nimukomere kandi muharanire gukora iby'Imana ishaka duhanire gukora iby'Imana yacu twifuzaho dukora imirimo myiza nk'abantu bazapfejo uyu munsi wagenda uyu munsi byakemera uyu munsi byakanga ariko mubwira ngo uhanire gukora uze ko muri iyi si turi abashyitsi
kandi turi nabacumbutse niba turi abacumbitsi muri iyi si duhanire gukora ibyiza kuko iwacu niho dukeneye kugira ngo tuzajyane imirimo ifatika turi muri iyi si dufashe igihe mu namba niko yobu yavuze uri muri iyi si tuzababazwa tuzageragezwa tuzahura na byinshi bigiye bigoranye abantu bazadusiga abantu bazaduhunga abantu bazatuvuga abantu bashaka kukureba bakakwitegereza bakabona ibyiza atewe bikwiriye ariko Imana yo yakureba ikabona kubikwiriye umuntu yakubwira ngo ntacyo uri cyo akavuga ngo ntacyo maze ariko Yesu yakureba akabona uruwa gaciro mu maso ye haleluya nkamubwira ngo humura witinya nkamubwira ngo icyo kibazo ntaga icyo kukwica ahubwo ni ukugira ngo izina ry'Imana yacu ishirwa hejuru haleluya haleluya ubwoba nibushire rero Yesu yavuye mu gitoro ubwoba nibushire Yesu arashoboye ubwoba nibushire Yesu aratuzi nkamubwira ngo wowe wabonaga intanzira wowe wabonaga nakerekezo wowe wabonaga bitakunda wowe wabonaga bitarimo kwemera umubwira ngo humura Yesu byose arabizi Amen. Icyo dusabwa twebwe ni ugukora ibyo Imana ishaka. Icyo dusabwa twebwe ni ugukora imirimo myiza, tugafasha abatishoboye, tugafasha babandi, babandi tubona ko bikwiriye kuba tubafasha. Ikindi tukiyongera ibihe byo gusenga. Ni ukuri kose mbabwire ngo twongere ibihe byo gusenga. Titi fotaya, abageni n'ubundi bakomeje gutaha. Abageni ni benshi. Nejo nejo ubundi mwakumva n'abandi. N'ubundi n'abandi barahari. Barahari n'abandi batatu bagiye kuzataha. Titi fotaya, reziziwaya, abageni yesa arasarura mureke Yesu asarure asarure ibisarurwa byiwe mureke Yesu akore ahubwo bajye nimwe nimwitegure kuko umukwe n'ubundi araje umukwe araje kandi aje guhemba no guhana nayo nkubwira ngo mugaba witegure mukobwa witegure mubyeyi witegure nubwo abantu amagambo yabaye menshi ngo impfu zazenga ngo abapasiteri cyangwa ngo barokore mbabwire ngo umuntu wese ahari hose yiyeze yitunganye kuko n'ubundi abageni baracyakomeza gutaha kandi nuko nta kizabiha garika ni mureka abageni batahe ahubwo turi gutaha gute dushaka uburyo tugomba gutaha neza dutahanye imirimo haleluya amen dufite ibyiringiro ko umuntu wese wakora Imana byukuri n'ukuri agomba gutaha igiye ni iki ngiki abantu bagomba gutaha amen haleluya Imana duhana umugisha rero n'ukuri ndabakunda cyane mbabwira ngo ni muhumure mukomere mushikame kuko Imana yacu ni urukundo kandi n'ukuri ntago izadusiga ntago izaduhana icyo kibazo ufite ntago kinane y'Imana nakantu gato imbere y'Imana nakantu koroheje Yesu aje byose aje kubyitaho ubwo rumaze imyaka myinshi urwaye umutwe Yesu aramwe ngo ni wakire gukira retiti fotaye maze iminsi myinshi urwaye indwara ya diabete Yesu aramwe ngo ni wakire gukira maze iminsi urwaye indwara nyinshi ya kanseri maze iminsi urwaye indwara y'amaguru Yesu avuganye nanjye ngo ni wakire gukira retiti fotaye Yesu avuganye nanjye ngo akwe n'ubundi impfu nyinshi mu bantu reziziwaya abo gutaha bari butahe nabo ku ngo bari burindwe ikindi Yesu avuganye nanjye ngo twongere ibihe byo gusenga kuko igihe turimo nicyo gusenga kandi nicyo kuba maso ikindi kintu abantu mwese titi fotaye tugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro Imana rero duhana umugisha murakoze cyane kubwo ijambo mwategeye amatwi mukumva Imana ibashyigikire amen reka dusenge tubwire Imana ngo ibyari Mana ihimbazwe Imana ishimwe Mana yacu irashoboye rero nta itakuri umuntu anahita mugeza haleluya haleluya jambo y'Imana ryarambwiye muri Zaburi ya 12 umurongo wa 6 haleluya ngo kugwa kunyagwa kumunyamibabaro no gusuza umutima kumukene ngo none ahangaha ndahaguruka ni ku witeka avugana natwe haleluya ngo ndashira mu mahoro uwo bacuriye ingoni mu yandi magambo none ahangaha Eyo none hangaha Imana yahaguruka kuri cya kibazo cyawe none hangaha Imana yahaguruka igahindura buri kimwe cyose none hangaha Imana yakubakira inzu none hangaha Imana yakugaburira none hangaha Imana yakwambika none hangaha aho wadepoje bahita baguhamagara none hangaha hari ibintu bigomba guhinduka ntabwo ari kuwa mbere ntabwo ari kuwa kabiri ntabwo ari nyuma y'ukwezi ntabwo ari nyuma y'umwaka ni none hangaha ugikurikirira ijambo wihanure ngo none ahangaha ibyari byaranze nibihite byemera none ahangaha wakire perime none ahangaha wakire iyo modoka none ahangaha wakire agakiza none ahangaha wakire kwishyurwa amadeni none ahangaha wakire ubuzima bwiza none ahangaha wakire gukirwa mugongo none titi fota none ahangaha hari ibintu byahinduka none ahangaha aba bandi bavuze ngo ntabwo byakunze none ahangaha ijambo ratwe ngo none ahangaha ngo ndashyira mu mahoro uwo baciraga ingoni
muyandi magambo bya bindi byose wabana ko bitari birimo kwemera ijambo ngo nonahangaha hari ibintu bigomba kwemera amen nukuri byemere ibitemeraga byemere sepe byemere bya bindi byari byaranze uyu munsi bikundi kandi nukuri data akavuga nanjye ngo hari abana haya gaciro data akambwira ngo nukuri atanze imbaraga mu bantu yesa akambwira ngo hari icyo akoze hari icyo aremye yesa akambwira ngo atanze agakiza agafatika yesa akambwira ngo akijije uburwayi yesa akijije indwara za bamwe na bamwe yesa abohoye mu nda akuyaho indwara z'ibibyimba namenaga abantu barwara ibibyimba b'abadamu bakajya kuba ibi bibyimba byari byarananiranye yesa arambwiye ngo abikozeho arabishirije nyamwantu nibakire gukira mu izina rya Yesu amen Imana rero duhana umugisha turabakunda cyane dushimiye Imana kubwo kudukurikirana kubwa byinshi Imana ibaho umugisha kandi nzi ko ishobora byose nta kibasha kurugoya imigambi yayo ahantu rero mwadukurikirana Nyiramwiza TV mugakanda subscribe mukadushyigikira ahandi ni kuri 0 7 20 31 378. Imana iduhane umugisha reka dusenge kubwo ijambo tubashije kubagezaho Imana ibaho umugisha kandi ni kuri bakomereza amaboko kandi mbabwira ngo turabakunda cyane cyane mujye mukomeza mu rushyigikire muduhe ibitekerezo rwose Imana ibaho umugisha Mana mu izina rya Yesu Kristo Imana ishobora byose Imana y'ubutwe n'ubushobozi Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera Imana ije guhemba no guhana Retiti fotai Imana yitegereza Imana ireba mu izina rya Yesu Kristo mpamagaye imbaraga zawe mpamagaye imbaraga zizuri byari byarapfuye hari dari byarapfuye Yesu ndasenze Imana ngo bizure Imana hindura ibyari byanze guhinduka Imana hindura amateka Uwiteka bimenyekane Yesu bimenyekane kare wawe Imana Uwiteka nibimenyekane ku Banyarwanda nibimenyekane kuba dukurikiye bose ndasenda ngabari barushye abari baremerewe Yesu ari wowe batabara ni wowe utabara ni wowe ukuraho umubabaro ni wowe ukuraho agahinda ni wowe ukuraho intambara ni wowe ukuraho ibigeragezo ni wowe wubaka ibitari byubakitse Retiti fotai resisi waya ni wowe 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 Mana nta yindi Mana nta yindi Mana atitifo nta yindi Mana ngaho ganze rero umugisha umuntu wese nyemera data umuntu wese se umukoreho kubyari byaranze kubyari byananiranye turagushime kuri Imana ivuga bikaba wategeka bigakomera turakubashye icyo ni cyabo Yesu amen murakoze Imana iduhane umugisha